David cyangwa se Kamari wamenyekanye muri filme y'uruhererekane yitwa Samantha yatugendereye. David tugwaye kazana kuri Zash TV. Murakoze cyane. David bimeze bite ko mbona uri gukora umubiri cyane? Eh? N'ubuzima bwanjye busanzwe nkunda sport. Nihe uri gukorera gym muri iyi minsi? Sha, nkorera henshi igikondo mu mujyi. Biterwa nuko nazindutse. Ese iyo uvuye gukora gym nizihe recuperation ufata kugira ngo umubiri wawe ukomeze uri fit? Nta birenze no kurya niriri mvange. Abakobwa muri iyi minsi bakunda abasore bari fit nkawe. Icyo nzi cyo buriya muri iyi minsi uri kubona request nyinshi, ndabeshya? Oya, oya. Ntazo ni ibisanzwe. Nta kintu uri kubona kiri guhinduka mu bijyanye n'ukuntu wari ubayeho, nta message nyinshi uri kwakira muri telefone yawe? Oya, ntacyo. David, twigarukiye muri sinema. Ni ryari watangiye gukora sinema? Natangiye nko muri 2014. 2014. Ubwo natangiye. Watangiye muri filime bita gute? Hari filime bita... Izina ntabwo riri kuza neza. Ntabwo nyibuka ni iya kera cyane. Ihita dukora indi filime bita Unzi Igice. Ndazamuka njya mu rukiko, amarira y'urukundo, igikomere, n'izi za Samantha nyine, n'izindi nyinshi ntabwo nzibuka, ni nyinshi cyane. David, umaze kutubwira igihe watangiriye, nyuma gatukomoje yuko wanagaragaye muri filime yitwa Amarira y'urukundo. Wabyakire gute kugaragara muri filime nk'iriya muri biriya bihe yari iri guca ibintu? Byaranyoheye. Actually boss wawe yansanze kuri set abona uko nyina itambwiye sindagukeneye. Hari igice cyagezweho rero numva barampamagaye ndagenda akora numva. No. Performance numva ko yagenze neza nyine. Bisa nkaho ari wowe wese uyirangiza ariko. Yeah, ari wowe ukeneye uyirangiza ahari. Ako kanya bahise babwiye rero muri icyo gihe. Bampaye rero yo gukundana na Fabiola. En fait tu ga pretending ako dukundana kugira ngo manzi agire jalousie no bisaza nyine tubigezweho. Ese kuza muri filime ako kanya yenda kurangira ugakundana n'umukobwa wari umaze imyaka n'imyaniko akundana na manzi, koko urabona utaruje guteza ibibazo wowe? Buriya uwo yanditse nyine hari icyo yari agambiriye, niyo mpamvu ngo abantu benshi batubwira ko ngo kera bakiri abana bari bafite ngo inzozi zo kuzakina filme n'ikimenyimenyi bakoraga amateatre bakiri abana mu maprimeri. Ese David, wowe byaba byarakubayeho? Cyane, nkunda filme. Nakunze filme kuva kera nkiri umwana, ku buryo mama ajya ambwira ko hari umuntu twari duturanye wajyaga mfata akanjyana muri movie ndi umwana, nkaza nkamwereka ibyo nakoze. So nakunze, ngiye nkunda filme cyane actually. Ese nizo nzozi wumvaga ufite ukiri umwana? Yeah, numvaga umunsi nabonye chance ntazayirekura, umvaga gukina movie. Ariko kubera ko ibyo byose mu Rwanda zari zitaraza, urabeza abana ba dreaming a big one, ngeze hariya nakora iki nkakora filme, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ugira chance rero inzozi zawe zibaye impamo, utangiye kugaragara mu ruhando rwa sinema. Ese wabyakiriye gute icyo gihe? Man, narishimye ntabwo wabyumva, narishimye cyane. Nkibona bwa mbere nabutse ibyo byose, amahirwe mbonye ntabwo ndi buyapfushe ubusa. Ndakora uko nshoboye, nari mushya, ndakora uko nshoboye ariko ngira icyo nerekana. So ntiyaka ko ariyo mpamvu bagiye bampamagara, hari babonye ko hari icyo nzi, wenda hari icyo nashobora. Muri icyo gihe mu 2014 ugitangira gukina film, ibyo byose hari umuntu wakuzanyemo cyangwa se umuntu wagufashije akagukurura cyane? Mbese wakubereye ikiraro, uwo muntu ni nde? Hari umukobwa bamwita Bex. She was my friend. Twabiganiriyeho turi mu rugo, tubiganiraho ndamubwira okay nabikora. Hari iyo filime rero bayikoze, natangiye gukina ndi umwicanyi, abantu icyo gihe barananyangaga. Arampamagara ndagenda, boom, turabikora nyine, babona ibintu biracamo, turatangira gutyo. Uwo Bex yakoraga iki muri sinema? Yari ari mu directors bayo. Yari mu directors bayo. Uhera kuri role mbi nk'iyo ngiyo,
urakeka ko itahise kwicira izina ukitangira koko kugaragara muri sinema na uburi nyeka ko umwakteri erori yari yose baguha ugomba kuyikora niba uri umwakteri nyine utenda filime ari umwuga wawe ubikunze ntagomba gucagura actually urakora nyine kubera ko nta kazi kandi urakora n'ibintu ukunze ntabwo kuvuga ngo niba nkine ndumwicanye niko ndumwicanye niko filime iba yanditse nyine none si iyo role ntangaruka yakugizeho kugeza amagingo aya mbere abantu urebye twarahura ukabona bafite ubwoba ariko mwaganira kumva ko muvi ntago bivuze ngo uri uriwe icyo ukora n'icyo uri cyo abo bintu ntago bikiri nka mbere actually ni sawa nta kibazo ariko n'abantu bamaze kugenda bajijuka nyine nta kibazo urebye muri makeya utunyuriyemo waduha urugendo rwawe muri sinema kuva mu 2014 kugeza ubu ngubu 2014 urugendo rwanjye natangiye 2014 nkora iyo filme hari n'indi filme twakoze sinzi iyo umenya batari barashyira hanze nyuma yaho gatoya so nyita njya mu rukiko mva mu rukiko hita njya mu marira y'urukundo mva mu marira y'urukundo njya mu gikomere njya kandi ndabyibuka sinshi navuze nyine igikomere nyina Samantha ahari unzi igice ni nyinshi actually ntabwo mbona bakibyibuka kugeza ubu rero ntiragerwaho turacyahatana ngo turebe ko hari aho twagera ukomoje kuri filime bita Samantha ni filime y'amaseri ukurikije filime bita Samantha na filime wagaragayemo mbere ubona ari iyihe tandukaniro ifite na filime nagaragayemo mbere Samantha itandukaniro Samantha nubwo nabwo haba harimo ubuhemu ariko harimo n'urukundo ntabwo nkina nicana navuga ko nakinaga nicana so itandukaniro niko hamwe n'urukundo ahandi nakinnye nicana nyine ibintu nk'ibyo dukurikiye neza uri umu main actor muri Samantha niyo filime ya mbere waba ubayemo umu main actor Samantha main actor n'igikomere tuba turi batatu ubwo ni umumara y'urukundo mba ndi main actor muri porti yanjye ndumva ari uko nguko bimeze ese Samantha yaba ariyo filime iri kuzamura izina rya David ye nabyo birimo kubera ko ho ndi main actor ndi umwe ahandi nagiye nkina turi babiri turi batatu ariko Samantha ibyo byose niho abantu babasha kumbona cyane kubera ko umukinira kubera hagati yanjye nawe na famiye ndetse abantu bakabasha kukubona cyane ahari nabyo birimo muri rusange David ni he umaze kugera ubikesha sinema ntago hari aba hanini cyane ariko burya iyo washa kubona anyway ntago hari aba hanini cyane ntago umuntu aragera aho yifuza buri muntu wese agira imbogamizi ahura nazo abantu benshi bagiye batubwira imbogamizi bagiye bahura nazo bwa mbere bakigera kuri set bwa mbere na mbere ese David wowe ni izihe mbogamizi wahuye nazo bwa mbere na mbere ukigera imbere ya kamera amen njyewe nakubwiye ko nakuze nkunda movie hari n'igihe nabaga nicaye nko mu cyumba cyanjye kamera ntabwo yigeze intera ubwoba kuko numvaga ko nyine nabwo ari ubwa mbere mbonye chance ngomba kuzikoresha sho ngomba rero gukora icyo uko nshoboye kose kamera ntabwo yigeze intera ubwoba ntabwo uvuga uti ikintu cya mbere cyanyuzuye ni inzara kuri seti ya saa sita ziragera amenyereye saa sita kugira ngo afata ranje mbona biranze mbona ntabwo amasaha ariyo mfatiye ibyo kurya navutse basi icyo gihe baransetse cyane ariko bishoboka ko icyo gihe ugitangira wari uri gukora ahantu batabagaburira saa sita
Na hoya batugabura kandi neza cyane. Aho uvuga ngo amasaha yo gufatira ibiryo nari menyereye ntago ari yo twayafatiyeho kubera ko twa turi mu kazi nyine no. Hari ukuntu ko rukavutira kadukora ibingi bivuba vuba dufatira ibiryo rimwe kugira ngo tuze ibindi bintu tubitunganye. Ibiryo byari bihari kabisa. Ukurikije imyaka umaze muri sinema kuva 2014 kugeza ubu ngubu ese kuri set hari ikintu maze kubona kigenda gihinduka mu buryo wenda babafata cyase muri facilities mubona mu gihe muri acting bon ibihinduka in fact ntiye kaka hari biterwa na filime umuntu yakozemo yanagiye nyinjira amahirwe akashire yo gukora muri filime hari umu producer cyangwa nyirayo uba aba ari organizing abazi agaciro ko umuntu nyine nagiye ngera amahirwe yuko nkora n'abantu bafungutse mu mutwe so baka still the same and byari byiza still biracyari byiza wenda bizaba byiza kurusha ariko nyine ngo tukizamuka ese David akakanya filime wowe uyikora nk'umwuga cyangwa se ufite ikindi kintu yifatanya nayo mba mbere byari kureba nyine ko ushobora kuzamuka niba ukinyimo ko ejo ushobora kuguhamagara ariko right now n'umwuga ni ibintu numva ngize amahirwe boom ndabikunda cyane actually ni nk'umwuga kuri njye you know bisa bituma nshaka kubaza ese nihe wifuza kugera aka kanya cyase ni iyihe ntumbero ufite muri sinema nyarwanda ntumbero mfite muri sinema nyarwanda niko twazamura ibindi bihugu bizamura byerekana puissance y'ibihugu byabyo cyangwa culture biciye muri movie industry zabo so ntiyaka ko nanjye movie ngomba kuba on the top urabona aho umuntu aba yifuza kugera ku buryo uheshe ishema igihugu cyawe umuntu ajya akabubona akabuti n'umuakteri w'umunyarwanda akteri w'umunyarwanda nawe why not afite amahitaje afite bla bla you know akina filime nziza zirimo ubutumwa zirimo good actor actually ni icyo numva na kubwira ese we ntago ushaka kugera Hollywood ko numva bamwe bagiye baca hano bagiye bavuga ati intumbero zabo bafite no kujya Hollywood ese nawe byaba ariko bimeze Hollywood ni byaba byiza ngiyeyo it's okay ariko kuri njye byaba byiza cyane aho hari collaboration niba ureba za Fast and Furious urabonamo ba Donnie Yen n'abashinwa urabonamo bande still barakina filime ziwabo aho hakaba collaboration urabona nanjye byaba byiza n'ubishuti hari filime igiye gusohoka irivamo umunyarwanda n'umunyamerika bahuriyeho ariko still abintu bikaba tukiri iwacu havutse ndakina filime z'abanyamerika mba muri Amerika because turabanyarwanda so we have kuzamura igihugu cyacu bisa bituma nshaka kukubaza ese aka kanya nkawe nka David utubwiye ko intumbero ufite ari uko byibuze haba collaboration kugira ngo muzamure igihugu cyangwa se muzamure izina ry'u Rwanda mu ruhando rwa sinema mpuzamahanga ese aka kanya hari nk'abantu mumaze gukorana cyangwa se umaze kumenyana nabo bakora sinema bo hanze Once nahuye na Chigoz wo muri Tanzania ndumva rero twahuye hari project twa tugiye gukora ibirangira tudayikoze nta bandi hari n'aba Nigeria hari masterclass yabaye naha haza aba Nigerians naho n'abandi abo bose baraje ariko nta projet igaragara isohotse irangiye mufitanye nayo tugaruke kuri we nyirizina ese David umukobwa kuri we mwiza abameze gute umukobwa mwiza ikibazo kirakomeye umukobwa mwiza ukuntu umeze ntago nta criteria zingenderaho cyangwa kubona cyangwa kubona nka bote wawe uriya mukobwa ni mwiza bitewe n'uko ugaragara ko kanya no nta kriteriya zingendera zo kuvuga ngo umukobwa mwiza ameze gutya na gutya na gutya ese wowe ntago
waba uvuga ati nkunda inzobe nkunda igikara nkunda umuremure nkunda unanutse cyangwa se urabakunda bose tu ntabwo ibyo bintu mbigira ngewe ntabwo mbigira nshobora kubona unanutse nkabona uri mwiza nshobora kubona ubyibushye nkabona uri mwiza nshobora kubona uri mugufi nkabona uri mwiza uri muremure nkabona uri mwiza ntabwo ibyo bintu mbigira byo kuba David nta kategori y'umukobwa afite akundamo uwo ari we wese wamukunda bitewe n'uko agaragara bitewe yeah. Twigire ku myambarire yabo ese umukobwa wambaye neza kuri wowe aba yambaye gute wow umukobwa wambaye facts umukobwa wambaye uribona twakuze tubona ba mama bambara amakanzu amajipo ibitenge no amapantaro aje vuba umukobwa wambaye amakanzu amajipo so ndabikunda abajene b'iki gihe ntago bakunda umuntu wambaye ingutiya nicyo kintu ushatse kuvuga ati ukunda abantu bameze nkaho bambaye ibintu birebire bigera ku birenge ese bura ko numva waba utari kureba kimwe n'abandi basore bimeze bite mufite irihe tandukanira twese turi abasore ariko buriya buri muntu agira ukuntu aremye nyine agira ukuntu aremye in fact ushobora kuba utambaye ngo ibigera ku birenge ariko nanone utambaye ibigera yo kugaragaza ushobora kwambara neza ariko kandi wambaye ibyo bintu niko mbikeka so itandukaniro rero buriya buri muntu agira ukuntu akunda simbizi ese aka kanya ni irihe jambo wabwira umukunzi wawe apana umufana umukunzi wanjye yewe umukunzi wanjye navuga ko mukunda cyane bivuze yuko hari cyane arahari ubu nta mishinga ya filime zigiye gukorwa cyangwa se ziri gukorwa aka kanya waba urimo zirahari seri Vitali Angel tugiye gukora bankasinzemo ngomba gukinamo hari The Blood nayo igiye gukorwa hari Mama Ninde hari yihindira ndumva ari nk'inyenzi mumaze gukoramo casting dusoza ikiganiro twagiranaga ni ubuhe butumwa waha abakunzi ba filime nyarwanda abakunzi ba filime nyarwanda cyangwa abanyarwanda bose duteze ibyacu imbere hari umuntu muhura akavuga filime mukina ni teatre filime mukina bamwe ndababaza se wowe ni ubuhe bufasha utanga kugira ngo izo filime zo kuba teatre niba uzibona nka teatre aho dushobora kuba uvuga gutyo kandi wowe ari na wa wundi ugenda ugakora kopi udashobora no gutanga icyo gihumbi cyo kugura CD cyangwa 500 urabibona nta bundi bufasha utanga so dukunda ibintu by'iwacu tubiheshe ishema aho kubisenya rebaho ikintu gipfira then aho kugira ngo uvuge nta gikorwa ukora ahubwo iki kintu kirapfira ahangaha mu gikosore gutyo ubu ufasha ntanze n'ubungubu uko nshoboye so ubaye umwe mu kababiri we can build something big right one dushobora kubaka ikintu kinini cyane utavuze utaje gupfobya gusa ahubwo utanga na courage ukareka so dukunde ibintu by'iwacu dukunde movie zacu dukunde ibihangano byacu